bari bakuru banje cyane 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 cause ndibuka nge Tuff Gang ibaho bwa mbere nari nkiri umurezi man nari nkiri umujangweri wa danje bitekereza music wabonaga iri kure cyane man numvaga nyine music nubundi nyine man ari ibintu bya danje bro ibaze latest yanje ni collabo ikomeye cyane mbere yuko Jay Paul apfa yitwa No More Drama ndinde waba waratumye usazwa n'urukundo ndinde waba waratumye unanirwa kwihangana ese ndinde ye ni J Bruce yeah ushaka kwambara neza ukaberwa ushaka kugaragara neza muri rubanda ukaba warabuze uko wabigenza igisubizo ni kimwe hamagara 0 7 8 7 5 3 7 0 uvugane na Puzzle Designer ntugire ikibazo cyaho uherereye bikugeraho mu mahoro kandi kugihe yo mbahaye ikaze kuri Power TV show ni Puzzle Designer and presenting the country today muri kubona icyamamare kiri imbere ya camera amwita G Bruce na tukaga kuganira uyu munsi ni umuntu wakoze hit nyinshi ni umuntu wakunzwe n'abantu benshi abanyarwanda benshi abantu batandukanye muraje mumenye noneho ubuzima baye mu uyu munsi muraje mumenye uko nahagaze muri music reka tuganire nawe reka dutangire tumereza ikaze kuri Power TV show tugahe ikaze bro ndinde waba waratumye usazwa n'urukundo ndinde waba waratumye unanirwa kwihangana ese ndinde ye ni J Bruce yeah ya murakoze cyane yo bamwita G Bruce meza gute Meze bonari bikabisa ndashima Imana ndaryoshye. Ndaryoshye. Ya man. Vye mu karuhuka ka weekend. Yamvuye mu ka weekend n'iki n'iki usibye ko nari maze iminsi ntameze fresh mu gakeya. N'ikirere nyina ariko ntago byari birenze tu. Nari maze nka ka week ntameze fresh ariko ubundi meze neza ndabona nakazuba katse. Yamaze iminsi ari mu bihe by'imvura hanga. Ya ibihe by'imvura inahagwa imvura cyane so urumva rero hari igihe ushudukanye na ka gripe ka kwiyongoje. Ya ariko ntari bimeze fresh. Ubu meze fresh. Meze bon. Muri music G Bruce ni umuntu uhagaze gute ubu ngubu. Ya G Bruce ni umuntu uri mu kazi tu. Ya nk'ibisanzwe ndi mu kazi kagiye kanyuranyuranye nyine kagiraho gahurira na music yanjye. Ya haba muri career yanjye ya music ndetse n'akazi gasanzwe ka production. Reka tugaruke nawe kuri music cyane cyane tube tuvuye kuri production. G Bruce ni umuntu guhera kera wari umaze kwigarurira imiti wari umaze gufata imitima y'abafana benshi ukunzwe n'abantu benshi ubashyiramo icyizere baragumye baragukunda ko bigeraho urabura ya no fet na imitima namaze kwigarurira byararangiye kuko abantu nashimuse imitima yabo nta muntu wapfa kubankura mu maboko kubera ko barabizi ndahari ntaho nagiye nta n'icyamvana aho ngomba kuba ndiso kuba narabuze habayeho agaheka nakwita ka retreat nakoze ka retreat gatoya so ariko ndahari kuko ndimo deja ndakora kuri album yanjye ya kabiri ndimo ndakora ku ma project agiye atandukanye mba mfitanye n'abantu banyuranyuranye yaba bari mu Rwanda yaba bari muri diaspora yaba ndetse n'aba hano mu bice bigiye binyuranyuranye by'igihugu mu ntara zitandukanye so ndahari tu bivuze ko ari production yagutwaye oya production rega nayo ni part of my music ni part of my career kuko igihe cyose namaze nzwi cyangwa se menyekana na pushinzwe na production yanjye buriya watangiriye muri production yanjye nakuriye muri music mu bintu byo gucuranga so nza kujya mu bintu bya production ariko njya kumenyekana nabikoraga bisanzwe byo mu rugo ya sometimes nka nkikorera ama beats nk'irecordinga ubundi nkashyira ba producer bagakora mixing ya ariko ntagari production yatumye nkora retreat ahubwo ni kwa kundi nyine wihaga agahe ko kuvuga ati se hano biri gupfira he hano se hakosoka gute you know ya reka tujye kuntangira noneho za G Bruce muri career ye ukuntu yatangiye n'ukuntu yaje kugenda itera imbere ubwo watangiye ucuranga ya natangiye ndi umucuranzi nge nakuriye mu rusengero ndi umwana kabisa wo ku church so natangiye rero ndi umucuranzi nabanje kwiga ibintu byo gucuranga nge ndi umupianist
ya nyuma nza kujya kwiga ibintu bijyanye na vocal trainings byo kuririmba nyuma yaho rero nza kubidevelopinga mpinduka umucuranzi mba n'umuririmbyi ariko mu buryo nyine bwo mu rusengero ariko nabikoraga nyine mu buryo buri professional of course rero nyuma yaho nibwo naje kwinjira muri career ya secular music muziki usanzwe nyine wa mahit nyine ya kwinjira muri production wayinjiye mu rya kuvuga uti noneho ntangiye gukora production ku production rya niyo yaje mbere yuko utangira kuba umuhanzi yego production yaje mbere ariko nayitangiye officially 2014 nibwo nayitangiriye I Kigali ndabyibuka icyo gihe hari inkuru yanyanditsweho ku gihe.com no ubanze kiri online ya natangiye mfasha aba impano ntoya zikiri gutangira so ntibyaza kugenda neza kuko nari nkiri ku ishuri nari nkiri muto ya nangi cyane nari muto cyane ntari nafunguka neza nyine mu bijyanye n'imikorere cyangwa se uburyo ibintu bigendamo so ndabi msangu biretseho gato kubera abantu twakoranaga icyo gihe b'inshuti zanjye babagande bakoreraga mu mujyi wa Kigali twari dufitanye partnership baza kwimuka bajya i Bugande basubira Uganda then msangu bikwamyeho gake ariko 2014 yes aha noneho nyuma yaho gatoya ndumva nta n'umwaka waciyemo nitangiye gukorera imuhanga nibwo rero abantu batangiye kuvuga G Bruce muri production G Bruce kuko urabizi ibintu byacu iyo utabitangaje ntago abantu bamenya ngo usanzwe ubikora cyangwa ntago ubikora so ntangira rero kubikora officially cyane mu karere ka Muhanga ya nibwo rero natangiye kubizamura ntangira nkorana n'abitwa ba Mr. Who barasine batari bitwa barasine bakitwa ba G Hero Barasine bwo niko keraritwa ya abantu bajyaga banamusereza bavuga ati ubwo nyine ubwo uri umufana wa G Bruce akababwira ati G Bruce ni grand frère n'iki so nkorera abahanzi bagiye batandukanye harimo bitwaga ba ni benshi harimo bitwaga ba Gigi Lauren umukobwa witwaga Gigi Lauren nkorana ni benshi abahanzi benshi bimuhanga nakoranye nabo muri icyo gihe kabisa ibintu byari biri hot then nza kuva imuhanga 2017 I think 2016 na 17 nibwo nasohoraga indirimbo yanjye yitwa Cheza na Me Cheza na Me. Iyo ni ndirimbo ya mbere wakoze? Oh yeah, yo nayikoze bisanzwe nkuko nari nsanzwe nkora nka G Bruce. Yeah. So mvuye rero imuhanga ngaruka I Kigali ndongera mfata gahit. Niki ndongera ndakwamaho gakeya. Si kubera iki ugyuza ukaza ugakubita ukongera ugakwamuka buri. Yeah, of course ikintu namva cyaba cyaragiye kibitera kenshi na ni nakoze igihe kinini nta team mfite nta na management mfite so byose ari njye wikocha tu rero urumva ntago byari byoroshye ubwo ni nyine nicyo kintu n'ubundi cyagituma ugenda ubura abantu bakabibona uno muntu arashoboye ariko nkakora retreat kubera ko ntago mfite imbaraga zihagije zo kuba navuga ngo reka nkomeze pushing nuko nguko indirimbo ya mbere burya kwikubita isohoye ryari indirimbo ya mbere nasohoye yatumye menyekana yitwa akaruhuko uyu munsi n'akaruhuko nakine ndibuka rusibye kuryama negereje ku weekend gera nge n'inshuti zanjye tugasepera ya ndumva ari 2012 ubwo iyo niyo ya mbere wakubise nibwo nakubise hit kabisa ubwo waziye mu bihe bimwe na Bruce Melody na ba Educe ba Gisa Kinganza si muri iyo myaka aya Gisa yaje mbere yacu Gisa yaje mbere yacu ahubwo muri iyo myaka nibwo maybe ko nawe yashobora kuba yarumvikanye cyane Christopher nawe ya Christopher ahubwo ya ba
ya ndumva arabo ngabo nabano ndumva na knowless na knowless ubwo bivuze yuko imyaka 10 ishize ya imyaka 10 ndumva ishize kabisa kiragi abantu bakumvaga bumvaga numundi uri level ya Bruce Melody bakumva ari level ya ya Christopher niko bimeze niko byari bimeze sako kugenda ubura ugaruka ya habayeho akaretari nyine ya ariko ni muri kiragihe nyine nibwo twakubisa amahiti nibwo nazanye injyana yanjye y'umwihariko mu Rwanda kugeza ni isaha ndakeka nta wundi muntu wari wagerageza kuyikinisha ya so injyana ya hard rock ya rock music ariko kuri ya ndirimbo akaruhuka ahantu uririmba uzamura transport kuri akuntu ni akara kantu kadukubitireho twumve kwijwi iri shasko nakubwiye ko maze iminsi ndwaye walahi gerage uyu munsi nakaruhuko na kindi ndibuka rusebye kuryama yani muri iyo style bayita hardcore style hardcore uburyo nyine umuntu afatijwe ukari crashinga cyane kandi ntusarare you see ya ni njyana ya hard rock rero ni rock niyo njyana nazamukiyemo fete mu Rwanda ya nuko abantu benshi babyitiranyije na R&B ariko nge nago namenyekanye muri rock ya ariko narindi mu kiciro of course cya pop R&B pop nyine ariko injyana yange ninjiriyemo ni rock music ya iza ari njyana ikunzwe ari wowe umuntu wenyine uyikora mu gihugu ako birangira ubuze ya urukumva utabutira urukubabaza abafana abafana akenshi nkunda kubasaba imbabazi njya bipostinga kuko ya nagiye mbababaza kenshi ariko I'm so sorry mba mbivanye ku mutima kandi ndahari ku bwanyu se ya ndacyahari kandi bateganyirije ibintu byinshi byiza as long as namwe mu supportinga kuko hari abantu benshi mu bakunda umuziki wanje bafitaho bamaze kuva naho bamaze kugera you can do something ya mu kan supportinga tugakora ibintu bya hatari kandi tukabibyaza n'umusaruro by the way atari byo kwishimisha se ukubise ama hit menshi abantu bagiye bakunda niyo hit woje uvuga uti kiragi bro tutaje wibagirwa nyine imisi yayo sinshobora kwibagirwa karuhuko kuko muri icyo gihe nabonye biraka nibwo bwa mbere nari ntangiye gukora ku mafaranga tu kubera ko nge nari muto cyane mba mu rugo ndi umunyeshuri amafaranga nari nzi ni yaya ndi nyine baguha ya allowance yo mu rugo tu yo kwishura uvuga ati ndajera gute biragenda gute so nibwo natangiye kujya mu ma concert bakanyishyura kuburyo nyine ushobora gusubira mu rugo ukavuga ati wenda ikihembwe cya kabiri wenda mu rugo ntago nzabagora cyane ya icyo gihe urimo kangahe icyo gihe narindi nko mu kangahe era nko mu kane secondaire nko mu kane tu mu kane secondaire ya nari nyiri muri secondaire nko mu kane gutyo ubwo iyo hit yari ingana gutyo yiye muri iriya myaka uri no muri secondaire ubwo ku ishuri ho byabaga ari danje man ku ishuri ho byabaga ari insazi ya kuko urabona iyo wiga uri umunyeshuri ukagira ikintu gituma uba sport ubaga sport nyine ugaragara cyane mu kigurumva abanyeshuri bahita babibona cyane so ubuzima butangira guhinduka mu kigo ikintu cyamfashije nuko nigaga ndi day scholar tundi mu externe ariko ebana bintu byarahindutse bigaragara kabisa ku ishuri nyine bakavuga ati abantu ba mustare kavuga ati ni danje man ama comments wenda naba narayenyuze wenda nko mu muri Sunday nights cyangwa se mu bindi biganiro byabagaho icyo gihe byari biri hit bamvuzeho se cyane so indirimbo abana comment mu ma class nyine ti dore nuri yamani batari bazi ko ari bakamutire ti nuri yamani ni nuri amuji twigana bro niki niki urumva so sinzibagirwa ibihe by'akaruhuko nta nubwo nzibagirwa ibihe byandinde indirimbo yanjye yitwa ndinde ndakeka akaruhuko yamaye super hit noneho ndinde iraza hit ipfundikira yongeraho n'urukundo rw'abantu b'igitsina gore ebana icyo akantu nenshaka no kuvuga n'undi ku ishuri urabizi iyo uri umustare uri umujene noneho ukiri mutoya kumva uri muri ya myaka ya nayo ndi mu myaka nyine mitoya cyane hahandi abakobwa mu kigo byari bimeze gute
sha ntago biba byoroshye wa muntu ikiza gihari nuko urabijera tu urabijera ufite nari muto ariko nari nyine harukuntu nyine ubufite ufite uri macho wa mu bitekerezo so hari ibintu rero uhitugerageza kwirinda kugira ngo udakotora tu so urumva niba abakobwa bagutangiye kukwiyumvamo bakagukunda waturirimbiye we urumva ama media club zo mu kigo z'abanyamakuru ati eh noneho tufite amatsiko yo kureba girlfriend wawe noneho uyu mwaka mbese bakumva ko buri mwaka uzajya uhinduranya wa girlfriends rero nahise mitamo kwikwamira tu narikwamiye tu ndavuga ati okay ubwo noneho gahunda n'ukureme umufana na bintu byinshi uhita witonda noneho ni somo nka ebana nkarikanira fo eh kuko barabiza abantu twiganye barabize abana nahise mba serious mu ishuri amanota ibana ariyongera kuko urumve yubaye hit abantu batangira kugutega iminsi ati se nyine ubwo birarangiye ishuri nyine birarangiye nawe rero ukabakubita ama distinction ya dance nk'ababyeyi babyumvaga gute ko kiragiye bumvaga umuntu giye muri music umuntu giye muri music bakifata nk'ari ibintu bya fo kuko wenda ukuntu bayifataga wenda nk'abantu barebaga imiziki yo hanze barabaniga babikora akabona ni ibirara weho ababyeyi babyakiraga gute buriya ikintu cya mbere wenda cyambayeho menyekana mu rugo mu rugo ntago babashije guhita babyakira kuko urabizi iyo uri umwana mu rugo ababyeyi babumva ko bari like fully in charge of you sibyo rero bakavuga se ubyo bintu giyemo wabuze iki se what's going on sibyo ariko ukababwira ati it's my passion ndabikunda sibyo ni ibintu niyumvamo kandi nta kintu kizahinduka kuri personality yanjye to I promise rero ukagira imana ukabicamo amahoro sibyo ya ukirinda izo ngeso zindi nyine urabizi hari gihe umupeti nyine hari ye hit gutya kiri mutoya usanga gahunda na urabizi nyine tu ibintu by'urubyiruko so kagira imana ikagutambutsa ntiwangirike mu buzima bwawe busanzwe ntunangirike no mu bitekerezo ugakomeza ukaba umuntu ufite intego nyine tu nicyo kintu nshimira imana nyine mu rugo rero bagize aho barabyakira fete urabikora ukabihishahisha waba wagiye no muri interview bakabimenya ariko ukabajijisha ko atari wowe ugasanga abakozi bo mu rugo baje muri salo barabivuze ngo wa mwana wanyu twamubonye kuri televiziyo ya ugasanga nyine na umuntu aca ahantu hakomeye ariko at the end of the day nyine ukagera ku ntsinzi kandi iyo ikintu gifite nka passion yawe mu buzima bwawe uragikora kandi ukagira success sometimes abantu wenda ugafailinga ubundi ukongera ukazamuka ariko byibuze nyuma y'igihe runaka ukagaragaza ko ikintu waharaniye nyine ya you have to achieve it icyo gihe buriya umubwiye ko ari bwo bwa mbere urutanye no kubona n'ibiraka by'amafaranga ubwo ufata ke cash bwa mbere kubera music wafashe nkangaye ukoreye nkangaye mfata cash bwa mbere avuye muri music icyo gihe nakoreye igitaramo nyine muri performance wenda wakubise nakoreye ibihumbi 50 narabonye muri iriya myaka nakoreye ibihumbi 50 kabisa ya icyo gihe ndabyibuka hari inkweto yari igezweho ya Jason Derulo ya butine yageraga nka hano ndende y'umukara ya Adidas nahise nyishitura kabisa metanyakaho kabisa icyo gihe noneho ku ishuri nkajya ncomekamo ipantaro nkagifunga fresh noneho ndi urabona nyine uri na muremure n'iki abapeti bakajya bavuga ati ji kabisa iyo nkweto yadutse rimwe ihita ibura nahise nyakaho kabisa ku biceri byanjye bikeya ubwo nyuma yaho andi mahiti wagiye uyakubita anariko ujya muri Kigali uva Umuhanga ya andi mahiti nagiye nyasohora kenshi ntari no muri Kigali ya nabaga nibereye mu ntara ngiye nkunda mu ntara cyane sinzi impamvu gusa ni uko nkunda ahantu hadashyuha cyane
Je buriya mu majyepfo naho harakonja na hano mu majyaruguru harako hano ho ndanabikunda cyane hano hakonje cyane hameze nk'iburayi mba numva nibera nka za Europe cyangwa za za United States kohera ko iki kirere cyano ni fresh man nge nkunda hano hatari izuba ryinshi menye tumeze naye nzira izuba ntazuba ryari imbere izuba rirambangamira kabisa kuko ukunda kwihora mu bukonje hano hakonje bro kuko you tu hano hakonje ntagurwaragurika na nyine ubumeze neza man unatekereza neza akonje bari fresh ya unatekereza neza kabisa umwe akujyana kuzuba ryo mu burasirazuba eh ndahanga man wigeze uhagira ngo mvize uba ryaho nagiye kuririmbira yo nka kabiri za Kayonza na haramu hafi zo yo mu Mutara nyine utari wajya mu Mutara cyane eh bro uratwara imodoka ugashyuha man ugashyuhira mu modoka ukamera nk'umugati barahe so nje ahantu hashyuha ni iri mu nzi zuba ari gusanga mu nzi man hari ahantu hashyuha nago makunda tu gusa abantu baho ndabakunda mpafite abafans benshi kabisa bagiye banansupporting kenshi n'abanyamakuru bahakorera ndabakunda cyane babitwa ba John Locke abitwa ya hari abajama banje benshi aba DJ baho abari zakirehe zakira mu ruzi ya so ariko klima yaho wapi no kujya kuririmbayo ebana byaba ngombwa simparare ko hari aha kure se none utagire ugenda hafi nk'amasaha atandatu zakirehe ahantu uravuga urumva n'ukurangiza concert ugahita ufata basindi drive ikugeza basi nka Rwamagana basi byibuze ukarara hafi hafi na hafi basi kuko Rwamagana aho hararinganiye ariko iyo harenze gatoya izuba ritangira kugukubita ni danje ubwo nyuma y'akaruhuko hakurikiyeho ninde hakurikiyeho ndinde hakurikiraho karyamyenda nayo iri muri rock hakurikiraho ngo hayurukundo I think hakurikiraho ndafashwe hakurikiraho enyuma yandinde haje igihishwe hakurikiraho yitwa urukundo hakurikiraho yitwa ndafashwe n'amakorabo yo nago ndi nyine ngenda mbasha kuyakurikiranya tu ya nagiye nkorana n'amakorabo menshi n'abahanzi ba raperi ba P Fly ba Jay Polly ba Fireman ba Green P ba Bulldog ba Pasi ba Sini no ya nuko nyine zageze kuri ukoze akazi kenshi abantu baragukunda ikibazo nyine kubatenguha ni cyo kintu ubona wabikoraho ku buryo nyine kuvuga uti gihe nzaba ngarutse nzaza nje noneho nari bubatengu nari bwongere kugenda ikintu cya mbere numva naba promising like when I get back nzaza nzanya album album iriho indirimbo byibuze nka 12 cyangwa 5 wenda harimo n'ama video cause urabizi mu iki gihe ama hit nyine ajyana na video kugira ngo nacuruze online sibyo ikindi navuga wenda nkiri kurwana nacyo nkeneye management nkeneye team nkeneye aba supporters nkeneye abantu tu nkeneye abantu kuko igihe kinini nagiye nkora it was on my own ya urumva rero nkeneye imbaraga nkeneye amaboko y'abantu bafite umutima wo gukora no gufasha tu atari ukumfasha by'impuhwe like tukabikora nanone nk'akazi nka business yeah we do it as a business kandi ndabizi neza ko byagenda neza byabyara umusaruro some people baravuga hari abantu bavuga cyane ugasanga impamvu uramuje amatagikora yatwawe na drugs yagiye mu bakobwa ibintu nk'ibyo ariko ndacyari mu bwawundi ndacyameze fresh ndacyari muzima ndacyafite spirit yanjye iri full kandi ndi strong enough to work sibyo ibyo byose nyine uri utari gukora abantu they talk people talk sibyo kuko iyo abantu babuza amakuru bakumvaho baraya creating ariko G Bruce is still here strong as forever ya so ni icyo cyonyine numva gikenewe ahandi hasigaye kabisa
man tukatwika ivumbire gatumuka bro kuko ino njyana yanjye nta muntu numwe wari wayibona ku ma stage wenda agiye anyuranyuranye wenda akomeye inaha usibye kuba naragiye nitabira ama festivals atandukanye wenda yo muri East Africa urumva rero ibyiza byanjye bizwi n'abantu bo hanze kurusha abagenerwa bikorwa bo mu Rwanda so reka tubishyiremo akabaraga nkeneye support yanyu nkeneye imbaraga zivuye mu bafana banje nkeneye some positive vibes out of you guys ya nicyo cyonyine kiri kubura hari no bamwe mu bafanerega babana ku managing bikanakunda of course menye ko music yabone irimo amafaranga music ni business sure nibyo naoze mvuga ati abafana banje hari abavuye abageze aho bava naho bageze hari abatakiri mu Rwanda hari n'abari mu Rwanda bameze neza so we can just bring it together to kaboosting or something aho kukomeza umbaza ngo kuki utari kuduha ibikorwa so what can you do out of that weho umva ari ihe support yawe watanga just to see G Bruce on the top you know yeah atari babafana bafanafana uwo babonye wose no like if you feel like you are very fond of my music push something and we go together we make some business together yeah yubonye noneho abantu mwatangira music abantu musa nka mwazi mu bihe bimwe bari on the top batarigeze bavaho bara abantu bo ni ke kintu nyine ubavugaho ngiye mbakorera kudo chapeau kabisa ya mbaha respect kubera ko it's all about guhozaho you know ntago barekuye ntago barekeye even nange ntago narekuye ya naratuje ariko ntago narekuye I'm still holding on sibyo so ni respect cyane kuri bo ya much respect to Bruce Melody much respect to Christopher much respect to Edus na waracyari gupushinga harder much respect ku bantu bose bari muri no industry yacu bakirimo barakora kandi batigeze barekura yeah I'm very proud of you guys so nanjye rero I'm still here I'm still here yeah nkama festival witabiriye noneho cyangwa shows wakubise twibukiranye byuze n'abafana bajye bavuga uti Bruce wacu kuva kera bikoraga fresh wenda nuko hagiye haza mutundi tubazo dutuma bitaza gukomeza fresh ako ndagira twibukiranye wenda nkama festival cyangwa show wagiye kubita ahangaha mu Rwanda wenda no hanze so mu Rwanda 2010 I was one of the best R&B nominees yeah nari nominee muri Salax Awards ya kera so nagiye nitabira ama concert atandukanye cyane cyane mu ntara by the way kuko I Kigali nago nigeze mbona opportunities nyinshi ariko nitabiriye ibitaramo nk'igitaramo kitwaga Unplugged cyategurwaga na KFM hataraza Kiss FM nitabiriye ibitaramo byampuzaga na Bruce Melody dukora ama battles ya muri ibyo bihe nitabiriye ibitaramo bya za Rusizi ibitaramo byakundaga kuhabera byo kuzamura ama talents nitabiriye ibitaramo za Muhanga nitabiriye ibitaramo so hanze y'igihugu nitabiriye ibitaramo za Kampala ibitaramo by'ama campus muri Congo nitabira ama festivals nka Amani Festival ya 2017 ya ndumva aribyo namdima n'ama workshop agiye atandukanye nyine ajyanye n'ibintu bya music muri US Embassy ya kujya guhugura urubyiruko kubijyanye na entrepreneurs young entrepreneurs icyo gihe ndumva na CEO w'ikihe.com twari turi kumwe icyo gihe ya ndumva aribyo Bruce ubona you nugaruka muri music bitazakugora kongera gukora comeback wapi kandi mpari bro ibaze latest yanjye ni collab ikomeye cyane mbere yuko Jay Polo apfa yitwa No More Drama izisaha irenda kugera hafi 100,000 people watch irana niyo ndirimbo waririmbye ho bwanyu twari buze kubigaruka ariko ubwizanye ntaribe irana ndirimbo niyo ndirimbo uheruka kuririmbamo niyo hit uheruka gukora niyo collab ni hit collab mperuka gukora nani uheruka kumvikana muri ko bwanyuma Yes. Ya ndi kumwe n'abandi bantu ariko mfite izindi ndirimbo singles so inyuma yawe
Ya ntago nari nazishyira hanze ya ariko mfite izindi singles ngomba gushyira hanze zizaba zindi no kuri album yange ya kabiri ya niyo latest yange no more drama ndi kumwe na Pfla na Jay Polly can't rest in power to our homie Jay Polly kabisa so ahora hano ku mitima yacu main ya man ucyumva ko Jay Polly ya tabarutse nize fingo yasugira muri uwo mwanya bro ntakubeshye ngewe ku ruhande rwanje ntitaye ko nakoranye nabo makolabos wenda ubuzima busanzwe bwa buri munsi nago nigeze mbasha wenda kubamenya bihagije like bari bakuru banje cyane cause ndibuka nge Tuff Gang ibaho bwa mbere nari nkiri umurezi mana nari nkiri umujangweri wa danje bitekereza na music wabonaga iri kure cyane mana numvaga nyine music nubundi nyine mana ari ibintu bya danje bro ari ibintu nyine mana ari dreams tu numva ntapfa no gutekereza nubwo nabikuriyemo ariko numvaga nyine yo level yo kuva kuvuga ngo naca kuri radio naca kuri tv mana icyo gihe rero bo nibwo batangiye music bro sha nakubeshye Jay numva yapfuye nararize bro. Ya nararize kubera ko Jay Polly ntitaye wenda ku zindi privacy ziwe z'ubuzima bwa bundi bwari busanzwe. Jay Polly man yari umwana mwiza bro. Jay Polly yari umwana mwiza bro. He was so supportive. Reka manze basindirimbe chorus indirimbo twakoranye basi byibuze. Irino muzanyuma hari nawe yakozeho. Yeah. Go feel me as I am, see me as I am. Ibikorwa nakoze nibyo byami do you want it when now? No more drama, no more drama, on the way, ni when the way. No more drama, no more drama, on the way, ni when the way. Man, Jay, nimara kumva ko yapfuye bro. Nagize ikiniga numva marira araguye cause nge uko muzi okay umuntu abazwi na benshi kandi azwi kwinshi ariko on my side Jay Polly man yari umwana mwiza bro nge ndibuka umunsi namusuye akiba kimironko bro ukuntu yanyakiriye man ni umusuperstar kuri nge for real nubwo nakoranye nabo nanjye nkabanzwe man ifite profile ako the guy was a superstar yatwaye ibihembo bikomeye mu gihugu arahazwe man bikomeye cyane yari afite ibigwi sibyo man yari umwana mwiza yanyakiriranye respect bro ndibuka icyo gihe bwaranije umushoferi wanjye wagombaga kuntwara sinzi gahunda yahise agira Mani Jay amamagarira umushoferi wiwe mana aranyura tu ntiyansuzuguye ngo wenda nuko twari twasangiye wenda amabia n'iki Jay was a good man yeah so niyo mbese emotion ya mbere nagize numva ko yapfuye mana I cried yeah so byari kubura nk'umuntu mwahuye kenshi of course umuntu mwakoranye yeah umuntu twakoranye indirimbo zirenze ebyiri eshatu kwanza Arumva nk'izo mwakoranye imbere zo ni izihe imbere ya Nomo Drama harimo yitwa Ntampaka twanahuriye no muri All Star yakoreye introduction yitwa Indengakamere yaririmo abaraperi bose